Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye One Nation Radio, radio ya diaspora nyarwanda. Mudukurikira muciye kuri y3 akadomo One Nation Radio akadomo org, mukadukurikira kandi muciye kuri YouTube channel yacu ya One Nation Radio, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye, Twitter, Facebook ndetse na Instagram. Aho hose mwishakiro tugaragara ku izina rya One Nation Radio. Mwiriwe neza, ngiwasuza nitwa Simeo Muhumuza. Turi ijwi rya diaspora nyarwanda, diaspora nyarwanda akaba ari umuryango w'abanyarwanda baba hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye, nk'uko dukunze kuyita intara ya gatandatu. Nubwo benshi mu banyarwanda ariko batuye hanze y'u Rwanda baharanira guteza imbere igihugu cyabo mu kucyubaka, hari n'abandi usanga biyemeje kwifatanya n'abiyita opposition mu gusenya iby'u Rwanda rwagezeho, basebya abayobozi barwo, babahimbira ibinyoma, nta kindi bagamije uretse kuyobya abanyarwanda ndetse no gushaka indonke. Muri abo harimo uwitwa Maître Rusagara Inyasi, wigize umuvugizi w'umutwe w'iterabwoba wa RNC, bifashishije radio yo kuri murandasi, radio itahuka. Niwe tugarukaho muri iki kiganiro kugira ngo mwe mudukurikire mumenye neza uwo Maître Rusagara uwariwe, ndetse munumve ko ibyo avuga nta gaciro bikwiye. Benshi birashoboka ko mushobora kuba mwarakurikiye inkuru yaciye ku kinyamakuru Rushyashya mu minsi yashize. Ni inkuru yagarukaga ku buzima bwite bw'uyu mugabo, ku byamuranze kuva akiri umwana ndetse kugeza akuze, naho yaje no guhunga akava mu gihugu cy'u Rwanda. Muri iki kiganiro cyacu niyo mpamvu kuri uyu munsi wa none twahisemo kugira ngo tuze kuba turi kumwe n'umwe mu bagize umuryango we. Ni umutumirwa wacu akaba ari Bwana Musafiri Frank, uyu akaba ari muramu wa Maître Rusagara Inyasi. Bwana Musafiri Frank, tubaha ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane Bwana Simeo. Nk'uko bivuze nitwa Musafiri Frank, nkaba ndi muramu wa Maître Inyasi Rusagara, ukunda gutazirwa akazina ka Marirose. Benshi bamuzi mu muryango yitwa Marirose kuko se niko yitwaga. Uyu mwanya rero ndashimira One Nation Radio umwanya muduhaye kugira ngo tugire icyo dutanga nk'umusanzu wacu nk'abanyarwanda. Cyane cyane ndashimira abantu baba mu mahanga bakomeza gutanga umusanzu wabo ku gihugu kugira ngo kiyubake, kandi bagira uruhare rukomeye kugira ngo bavugishe ukuri ku bibera mu Rwanda. Nayo mpamvu nanjye uyu munsi nafashe umwanya nk'umwe mu bagize umuryango wa Maître Rusagara watubereye ikigarasha, akagenda ntawo mu muryango abwiye, akagenda ahemukiye umuryango. Uyu munsi rero ndashimira iyi radio cyane, kandi ndashimira abanyarwanda bose baba mu mahanga baba muri diaspora mu ntara yacu ya gatandatu bakomeje kugaragaza uruhare rwo kubaka igihugu cyabo. Nayo mpamvu nanjye uyu munsi nongeye kuza kuganira namwe kugira ngo ngire icyo mbabwira kuri Maître Rusagara. Murakoze cyane. Yego, urakoze cyane nawe. Hanyuma umuntu yakwibaza ati Maître Rusagara watubwiye ko uri muramuwe, ariko watubwira uko yabaye umukwe wanyu. Murakoze cyane. Mbere yuko nkubwira uko Maître Rusagara yabaye umukwe wacu, uranyemerera mvuge kuri Maître Rusagara uwo ari we. Njyewe Maître Rusagara natangiye kumumenya hagati y'umwaka wa 2006 na 2007. Icyo gihe namumenye mu mabi, namumenye mu bitari byiza, kuko namumenye igihe yari amaze gutera mushiki wanjye inda afite imyaka 15 yiga mu wa kabiri secondaire. Murumva rero mu iterura ryo kumenya Maître Rusagara sinamumenye mu byiza, namumenye tugirana ibibazo. N'ubu ngubu kugeza ubu aho icyo kirego cyacu na Maître Rusagara kikiri muri haguruka, n'ubu kitarakemurwa, nawe nk'uko abizi, nk'uko yabyigiriyemo uruhare, nawe arabizi ko ikirego afiteyo kidasaza. So Maître Rusagara rero ni muntu ki? Maître Rusagara yavukiye i Bugande, ise yitwa Marirose, ariko ise yaje kugira ibyago agwa i Bugande adatashye mu Rwanda. Gusa Maître Rusagara we baje gutaha mu Rwanda batahanye na mama wabo, bari batuye mu karere ka Gatsibo,
ahantu hitwa Kibondo. Aho ni naho Metre Rusagara yaje kwigira amashuri abanza kuko ay'incuke yari yarayigiye Buganda. Yashoje amashuri abanza ku kigo cyitwa Groupe Scolaire do Kibondo. Aza kuvaho ngaho ajya ku ishuri rya Groupe Scolaire do Gahini ariho yize amashuri ye yisumbuye. Aho ngaho yigaga amashuri ye yisumbuye nabyo ntibyari byoroshye nk'umwana wakomokaga mu muryango w'abatishoboye yiza atishyura yiza kwepana na leta yize imyaka yose Gahini bamuhiga bamubaza amafaranga y'ishuri ntayagira ariko nk'umwana w'igihugu nk'umwana watashye mu Rwanda ashaka kubaho leta yarabyirengagije Rusagara riga arasoza atsinda amashuri yisumbuye bamuhamagara mu ishuri nderabarezi rya Kiyi hano I Remera. Metre Rusagara niho rero atanyuzwe n'ibyo leta yamufashije ngo abe umwana muzima agire discipline yige ayiteze imbere ahubwo yinjira mu mico mibi y'umusambanyi niho yagiye guterera mushiki wanjye inda icyo gihe nawe yigaga mu wa mbere kaminuza. Nawe ntibyaje kumuhira muri ayo mashuri ye niho yaje gutakariza amashuri ayoboka inzira yo kujya kuba umuzamu bamwe bararira amazu. Wari Metre Rusagara? Uwo ni Metre Rusagara. Icyo gihe nibwo yarakirangiza secondaire atangiye umwaka wa mbere muri Kiyi. Murakoze muri make ayo nizo ncamake z'ubuzima bwagiye bumuranga nkuko turi bukomeze tuganira muri iki kiganiro byinshi ndaza gukomeza mbibabwire murakoze. Hanyuma utubwiye ko rero yateye inda mushiki wawe ku myaka 15 icyo gihe mu muryango mwabyakiriye mute? Murakoze cyane. Uyu Metre Rusagara yagiye arangwa n'udukorwa tutari twiza mu muryango. Mu by'ukuri nk'uko nagusobanuriye bwa mbere leta uko yamugiriye icyizere ngo abeho yige atishyura akajya muri secondaire akiga niko n'umuryango wacu utigeze wifuza kumufungisha ngo ahere muri gereza kandi yari umwana muto wagombaga kugira aho yigeze ndetse kuko yari amaze kugira umuryango yari amaze gutera inda agiye kubyara agiye kuba umubyeyi twe twamufashije nk'umuryango gusubira mu muryango kugira ngo abeho ashakisha ubuzima atunga umuryango we. Niho umuryango waje kwicara wumvikana na Metre Rusagara ko ntacyo uzamutwara akwiye gukomeza ibyo akora agatunga umuryango akabana n'umuryango neza akaziteza imbere. So icyo gihe rero Metre Rusagara ntago yaje gukomeza kubyitwaramo neza. Mu by'ukuri yatakaje amashuri atangira gukora akazi k'ubuzamu kugira ngo atunge umuryango ndetse umuryango ibyo ntago bimunengera uretse ko atakomeje kugira ngo abe umunyamurava akora ibyo yagombaga gukora ahubwo akaza gutangira gutatira ibyo yiyemeje. Mushiki wanjye amaze kubyara hagati ya za 2007 na 2008 umuryango wari wumvikanye na Metre Rusagara ko agomba guhita asubira ku ishuri kuko yamucicishirije amashuri ari umwana. Metre Rusagara ibyo ntiyabyubahirije ahubwo yatangiye kujya mucunaguza akamuvana ku kigo kimwe akamujyana ku kindi ntatume yiga bimwanga mu nda atangira no kwinjiza abandi bagore. Aho rimwe muri 2010 yigeze kwibwira atuye ku Gisozi yadukana umugore amuzana aho yabaga mushiki wanjye avuye ku ishuri agezeyo asanga Metre Rusagara yinjije undi mugore ahera ko yirukana mushiki wanjye amujyana kwa nyina. Mushiki wanjye bimaze kumuyobera ashaka gutoroka ngo ajye Bugande kuko ubuzima bwari bumunaniye. Umuryango urabimenya ugarura Metre Rusagara nibwo twatangiye kuyoboka inzira y'amategeko. Aho niho Metre Rusagara yatangiye kwinjira mu buzima bw'amategeko. Umuryango urahaguruka umutegeka gufasha uwo yateye inda. Urumva iyo mico yagiye imuranga yo gushaka guca inyuma umugore we yo gushaka kuzana abandi bagore ni nayo mico uyu munsi itari ikwiye gutangaza Abanyarwanda bamukurikira bamwumva bumva ibyo akora ntabwo yigeze abaho nk'umuntu w'inyangamugayo. Muri iyo mibereho mibi yose yagiye abaho yagiye akora ibintu by'ubunyanga by'amafuti abenshi bazi ibya Metre Rusagara muri za 2017 2016 bazi ko yafunzwe. Ni ibintu by'ibikorwa byagiye bimuranga byo gukora ibintu by'ubutiriganya ibintu by'ubucakura bimeze nk'aho ari by'umwana wireze ko kutagira se. Ariko mu by'ukuri si uko nyina atigeze amuha umuco ahubwo nuko yagiye akurana imico ya gishumba imico y'abazamu
nta kindi kintu yarakwiye kubavuga abajura yarakwiye kubavuga amaraso kuko yabayeho mu buzima bwo gucunganwa n'abajura yego hanyuma umuntu yumvise ukuntu agenda asebanya yakwibaza niba koko yariza kaminuza mu by'amategeko uyu munsi akaba ari metre ese wowe kumuzi neza koko yaba yariza akagera ku rwego rwo kuba umunyamategeko minuje murakoze cyane metre Rusagara amaze gucikisha amashuri kiye yaje kuba umuzamu nkuko nabibasobanuriye nyuma aza kugira amahirwe igihe hazaga umushinga w'indangamuntu afatwa mu bana bandikaga bashyiraga imyirondoro y'abaturage mu mamashini bagafata imyirondoro bakayijyana muri NIDA icyo gihe ibyo biraka yaje gukora nibyo byaje gutuma yongera kuzamuka leta imuha icyizere imushyira muri abo bana imuha ibiraka kuko yamubonagamo icyizere nk'umwana uzazamuka akagirira igihugu akamaro ubwo bushobozi yaje kubona yaje kubukomezanya atangira kushaka kwishyurira amashuri aho niho yaje kujya muri Yerika ajya kwiga ibijyanye n'amategeko amaze kwiga ibijyanye n'amategeko yaje kuminuza koko mu mategeko ariko yakoranaga n'ibindi bintu bijyanye no kurangiza imanza n'abahesha b'inkiko ari ibintu by'ibiraka ari nabyo cyane cyane byaje kumwinjiza mu mwuga wo kwiga amategeko akaba umwavoka yaje gusoza amashuri rero ya kaminuza mu bijyanye n'amategeko ndetse aza no kumetriza koko nk'uko abyiyita mu bijyanye n'ubwavoka ndetse nako kazi yaranagakoze ariko byose bishingiye ku ireme ry'uburezi ku mahirwe yagiye ahabwa n'umuryango ku mahirwe yagiye ahabwa n'igihugu ku mahirwe yagiye ahabwa na leta yego hanyuma iyo umuntu arebye ukuntu ajya sebanya ukareba ukuntu mu byukuri arimo arasebya abantu iyo ubibona ubona ari ibintu bikwiriye kuba bikwiriye umuntu nka metre mu byukuri nshingiye ku buzima buciriritse metre Rusagara yaciyemo ndetse njye numva n'abakorana nabo bavuga ngo ni umuntu uheruka mu Rwanda ngo ibyo mu Rwanda ubizi mu byukuri metre Rusagara n'umuyobozi w'umudugudu waho yaratuye ntiyaramuzi uretse impamvu yatumaga batamumenya ni ibintu by'ubujura yabagamo mu byukuri nk'uko nabisobanuye mu kanya muri 2016-2017 we n'abandi banyamategeko baje gutegura urubanza bakoresheje impapuro mpimbano murabizi ko bagannye inkiko zikababuranisha njya numva avuga ibintu bishakeje cyane anenga ubutabera nkumva naseka cyane metre Rusagara yaciye mu butabera bw'u Rwanda yaciye imbere y'ubutabera bw'u Rwanda metre Rusagara twaramusuraga aho yabaga muri gereza ku murindi twaramusuraga uko yaburanye umunsi ku wundi twarabikurikiranye nk'umuryango metre Rusagara yavuye muri gereza nta ruswa atanze metre Rusagara yavuye muri gereza adasimbutse metre Rusagara yaraburanye aratsinda arasohoka mu byukuri uko ubutabera mu Rwanda bwigenga bwo bufite inzira zabwo bunyuzamo ariko metre Rusagara yari yarakoze ubutiriganya nk'umuryango turabizi yaribye yibye amafaranga menshi icyo gihe agura n'ibikorwa akora n'ibikorwa ariko byose leta irabyirengagiza leta araburana aca mu rukiko aratsinda arasohoka asubira mu bye asubira mu muryango we ariko uyu munsi ntangazwa nuko yirirwa ajomba ibikwasa ubutabera avuga ngo ubutabera bwo mu Rwanda ntibukora neza nawe abuzi yarabuciye imbere ikindi kintu kinsetsa njye numva avuga numva aseka cyane ngo uburezi bwo mu Rwanda ngo ntareme bufite ariko njye nakabaye nibaza ndaba mukoresha ni koko se we ko nabasobanuriye uko yize abamukoresha iyo bamubajije ngo wigiye he ko bamufata nk'initi ko bamufata nk'umuhanga bwo kuki batamubaza aho yigiye ese koko bo ntibakabaye bafata umwanya bagashima iryo reme ry'uburezi ryaho yigiye ko bamufata nk'inararibonye ndetse icyo nashakaga kwisabira abari kumwe nabo bicare bamumenye neza bamenye uwo bakorana nawe bamenye ko bakorana n'igisambo bamenye ko bakorana n'umuntu ukora impapuro mpimbano bamenye ko bakorana n'umuntu utishimira iby'abandi bagezeho mu byukuri ntiyarakwiye kunenga iyi leta
ntiyarakwiye kunenga umuntu wari wese muri iki gihugu kuko uyu mwanya tuvugana n'umubyeyi we inzatuyemo ni leta yayimuhaye Maître Rusagara afite mukuru we witwa Mugisha wamugariye ku rugamba inzu mama watuyemo ni inzu leta yubakiye mama we kubera uwo mukuru we Maître Rusagara yagira ubushobozi Maître Rusagara yaba umuntu muzima aba yarimuye nyina akamuvana mu nzu ya leta kugira ngo ayisebye njye ahubwo numva namugira inama iyo kugira ngo afate umwanya yongera atekereze iyi leta sebya abakuru b'igihugu asebya bamuhaye umwanya ushoboka bamuhaye ibishoboka kugira ngo abashe kubaka ubushobozi bwe yigishije umwana we Green Hills yigishije umwana we ahantu hose heza suko leta yari inaniwe kumukandamiza nk'uko abivuga ngo ikandamiza abaturage yajyaga guhera kuri we ariko ubushobozi bwe buke amanyanga yose leta yagiye yirengagiza kugira ngo barebe ko bamukuramo umuntu muzima ahubwo kugira ngo abe umuntu muzima akarenga akajya kuba ikigarasha numva atari yo nzira nzima yarakwiye gucamo ahubwo nk'umuryango turumva twifuza ko rwose mu by'ukuri aho ari yongera agasubiza agatima impembero agatekereza ku muryango we agatekereza ku gihugu cye akava mu bibi arimo murakoze tukira aho ngaho akunze kumvikana mu maradiyo y'ibigarasha atuka abayobozi bakuru b'igihugu cy'u Rwanda harimo na nyakubahwa perezida wa Repubulika ese iriya myitwarire yigayitse ku munyarwanda yaba yarayigize nyuma yo guhunga cyangwa niko yarasanzwe mu by'ukuri icyo kibazo mbajije ni kibazo cyiza Maître Rusagara ukurikije uko tumuganiriza nk'umuryango ndetse tucyumva akijya muri ibyo bintu twaramubajije we mu ijwi rye yeruye ko ibi bintu yarabirimo mbere yuko ahunga igihugu ndetse bigaragara ko ari ibintu yari yarateguye ariko mu by'ukuri ukurikije uko nabigusobanuriye ko yabayeho ari umuntu ubeshya uyu Maître Rusagara yigeze kwiba umuntu amafaranga yamuhaye amafaranga ngo amuburanire uwo mugabo yitwa Sam aramuzi uwo Sam ni muramu wanjye yamuhaye amafaranga 400,000 kugira ngo amuburanire urubanza umunsi w'urubanza ugeze bajya mu rubanza bagezeyo babura umwunganizi mu mategeko ari we wari Maître Rusagara Maître Rusagara arabizi ko ayo mafaranga yayibye ibyo byose rero iyo myitwarire yo gutera inda abangavu iyo myitwarire yose y'ubujura yo gufata impapuro mpimbano akazishyira mu nkiko akaburana kugira ngo abone amafaranga ntago byakabaye bitangaza umuntu wari we wese ngo yumve ngo uyu munsi ngo Maître Rusagara yatukanye niko yabaye niko ahora n'umuntu utari yegerezaga abantu n'umuntu utagisha inama n'umuntu udashobora kugisha inama umugore we agerageza kumugira inama akamufata nk'umuntu utuzuye kuko yahoze kera yaramutesheje umutwe ntigeze atuma yiga ibyo byose rero nibyo bituma amugira n'inama ntamwumve gusa icyo namubwira nuko ibyo arimo byose ibyo akora byose arirengagiza ibyiza igihugu cyamugiriye murakoze hanyuma waba kugeza uzi impamvu zatumye ahunga Maître Rusagara mu by'ukuri ajya kuva mu gihugu ntago yigeze atwerurira ngo atubwire ko ahunze Maître Rusagara yakoze impapuro mpimbano zigaragaza ko afite mukuru we wabaga muri Amerika witabye Imana bamuhaye invitation ndetse binamufasha kubona visa ndetse n'iyo umuryango we aratwicaza nk'umuryango atumenyesha ko agiye kujya muri Amerika agiye gushyingura ndetse tunamubaza ese niba koko azagaruka atubwira ko ageze akabona ubuzima ari bwiza yakomeza akabayo ndetse atumenyesha ko ubwo agiye kugenda azaca I Bugande hari umwana wa mukuru we yari yarabyaye ubu I Bugande agira ngo ajyane nawe ni nako umuryango uhagurutse uramuherekeza ugera I Bugande ariko ageze I Bugande abari bamuherekeje batangiye kubona imyitwarire ya Maître Rusagara idasanzwe yatangiye kwisanzura ageze mu gihugu cy'I Bugande atangira gutukana atangira kuvuga nabi leta ariko ababyeyi bakamucyaha ndetse hari n'umwe mu babyeyi wamwicaje bajya impaka cyane arambwira ati mwana wanjye ndagusabye ndumva uvuga nabi leta ariko nugera mu mahanga uzitwararike uzitware dore abana bagera mu mahanga bagahinduka uzakora ibyawe uzakorera amafaranga niba udashaka kuzagaruka uzabeho turifuza kuzakubona ugaruka mu Rwanda nk'umwana wacu ariko Maître Rusagara akabibwirwa ariko agasa n'umuntu udahari mu bigaragara Maître Rusagara mu by'ukuri imyitwarire mibi
yo gutuka leta yo kubikigarasha njyewe mbona yarayigize igihe yarafungiye ku murindi na nyuma yaho agakomezanya nayo kuko hari abo yagiye abana nabo bagiye bamwinjiza muri iyo myitwarire itari myiza hanyuma umuntu nanone ashobora kwibaza uko yabashije guhunga urabitubwiye ko yagiye aciye mu Buganda babwiye ko hari ahantu agiye ariko ari bubanze agaca ku mwana wa musaza we niki ariko yagiye ajyanye na mushiki wawe ni ibintu mwumvikanye nk'umuryango cyangwa mu by'ukuri Maître Rusagara amaze kutubwira ko agiye muri Amerika gushyingura mukuru we ndetse akanatubwira ko yatumenyesheje ko n'umuryango we wose wamaze kubona visa bagiye kumuherekeza ariko mu by'ukuri nk'ibisanzwe nk'uko abantu bagera muri kira gihugu cyo hanze cyo muri Amerika bagashaka ubuzima yatubwiye ko umuryango we umuherekeje gushyingura ariko bagerayo babona ubuzima bwo kubaho bakagumayo bakabaho bagashaka ubuzima ariko ntago yagiye yatubwiye mu by'ukuri ko atorotse yego hanyuma wowe mwaba muheruka kuvugana mu by'ukuri Maître Rusagara njyewe kuva amaze kugenda ntago nigeze nongera kuvugana nawe maze cyane cyane maze kumenya nibi ngibi byo yagiyemo mwumvisha atangiye kuvuga ntago nigeze nongera kuvugana nawe ariko mu by'ukuri hari abantu bo mu muryango bakuru bagerageje guhana Maître Rusagara baramutelefona baramubwira baramubuza baramucyaha ndetse cyane cyane n'umugore we nubwo nta gaciro yabihaye ariko umugore we ahora buri gihe cyose amwereka ko igihugu ntacyo cyamutwaye ahora amwereka buri gihe cyose ko igihugu cyamuhaye amahirwe yo kubaho ndetse adakwiye kuraga umurage mubi abana be ndetse adakwiye gutera agahinda mama we usigaye ari nawe yari asigaranye areba nk'uzamufasha ndetse adakwiye guterana bashiki be bakuru be barumuna be ko adakwiye kubatererana ahubwo akwiye kuva muri ibyo bintu bibi arimo akayoboka inzira nzima agakorera igihugu cye ndetse nabakiteza imbere waba se wenda byibura hari amakuru ufite y'uburyo abanyemuna mushiki wawe muri iki gihe mu by'ukuri amaze kugerayo kuko twe twagerageje gukurikirana bashiki bacu tumaze kumva ibyababayeho ndetse nk'abantu twitwizeye neza ko mushiki wacu atajya muri ibyo bintu twakomeje gukurikirana ubuzima bwe kuko twageze impungenge dushaka kumenya uko abayeho mu by'ukuri nyuma twaje kumenya amakuru ko hari undi mugore yajyanye mu buryo nabwo bw'amanyanga yamushakiye ibyangombwa aramujyana ndetse umugore yaje no kubiwe igihe gitoya nk'ibyumweru bibiri aza kuhava nk'uko namwe mwabisomye mu binyamakuru twaje kumva ko uwo mugore nawe yamuharitse kuri mushiki wanjye mu by'ukuri biratubabaza tubibaza mushiki wacu atubwira ko atabizi ariko mu by'ukuri twicyo twakoze twabwiye mushiki wacu ko yihangana agakomera akaba umugabo akarera abana kuko umugabo we twe twamaze kumufata nk'uwatunaniye twamaze kumufata nk'ikigarasha twamaze kumufata nk'uwataye ubwenge gusa mu byo tuzi mu makuru tuzi nuko ataramuta ngo agende ajye gushaka uwo mugore aracyataha aracyaza kureba abana aracyaza mu rugo ntacyo umugore yamukorera ntiyamwirukana ntiyamukubita ntiyamuta ngo agende kuko nawe akeneye kurera abana be niyo mpamvu kugeza uyu munsi dufite inshingano zo gukomeza gukurikirana mushiki wacu nk'imiryango tugakomeza gukurikirana ndetse na Maître Rusagara nk'umuryango turacyafite icyizere ko nubwo yagiye mu buyobe tuzi ko ari abamushuka kuko dukurikije uko tuganira nawe hari ibyo natwe twemerera bigaragaza ko hari ikimusunika ariko igihe kizagera agahinduka nacyo nari ngiye kukubaza kuko hari ingero z'abanyarwanda benshi bo muri diaspora bari bameze nk'uyu Maître Rusagara ariko bagasanga baribeshye bagahitamo gutaha mu Rwanda kuza kwifatanya n'abandi kurwubaka wowe ku bwawe ubona koko Maître Rusagara ashobora guhinduka murakoze cyane ndashima leta yacu kwitanga amahirwe ku bantu bose mu by'ukuri nanjye nagiye numva abantu bagiye bakora ibibi biruta n'ibya Maître Rusagara bagataha bagasubira mu buzima busanzwe mu by'ukuri natwe nk'umuryango abakuru baganira na Maître Rusagara atwemerera kwazahinduka ariko tukaba dutegereje igihe nanjye ubwanjye ku giti cyanjye nigeze kuganira nawe ku mbuga nkoranyambaga kuri Twitter ye musaba guhinduka nka murumuna we musaba guhinduka nka muramu we mwereka ibintu byinshi
twatakaza igihe yaba akomeje kujya muri ibyo bintu ndetse nanjye anyemerera ko azahinduka ariko mu by'ukuri nk'umuryango tukabona ko uri biriya bigarasha yagiyemo hari imbaraga zindi bimusunikisha biguma kumwegera ndetse hari n'uwo numva cyane cyane ukunda kumwibanda aho mutera za telefone uwo bita Serije ndayizeye ukunda kumuhamagara cyane ni nawe umubangamira dukurikije uko tuganira na Metre Rusagara tukaba dusaba rwose mu by'ukuri uko agenda twemerera ko azahinduka uko agenda twemerera ko ibigarasha zabivamo n'ubu ngubu ndabivuga kuri One Radio Nation One Nation Radio kugira ngo mu by'ukuri igihe twebwe nk'umuryango twizeye ko igihe kimwe tuzabona Metre Rusagara ahinduka ibi byose yavuze mu by'ukuri azabibazwa mu butabera ariko mu by'ukuri twizeye ko igihe cyo cyose azahinduka akabivamo Frank ubinyujije kuri radio yacu twizera ko Metre Rusagara ari bwumve n'abandi bameze nkawe n'ubuhe butumwa bwihariye wamuha ndetse n'abagenzi be biyemeje gusenya iby'u Rwanda rwagezeho Bwana Simeo urakoze cyane reka mpere ku bandi bose batakaza igihe cyabo kinini cyo gusebya igihugu batakibamo batazi ibyacyo ndabasaba guhinduka ndu munyarwanda ndahatuye narahakuriye narahigiye ndahakorera narahashakiye ndaharerera ndanahigishiriza ndasaba abanyarwanda bose bafite imyumvire ipfuye idahwitse yo kumva ko iki gihugu nta mutekano yo kumva ko iki gihugu kica abene gihugu ndabasaba guhindura imyumvire by'umwihariko rero uyu mwanya umpaye uku kugira ubutumwa ngenera Metre Rusagara ni ubutumwa mu by'ukuri buva mu muryango we ni ubutumwa buva kuri mama we ni ubutumwa buva ku babyeyi b'umudamu we ni ubutumwa buva ku bavandimwe be ni ubutumwa umuryango wose mugari utuma iyi radio kugira ngo itugereze kuri Rusagara Rusagara muvandimwe Rusagara nshuti y'umuryango Rusagara umuryango warababaye cyane warababaye cyane nkuko gutelefona ukabikubwira nkuko utuma umugore wawe buri munsi umuryango wawe ufite agahinda kanini k'imyitwarire ukomeje kugaragaza mu by'ukuri ntiwarukwiye gutuka umukuru w'igihugu utazi utigeze ubona ntiwarukwiye gutuka ubuyobozi bw'igihugu utabayemo utigeze ubona umuyobozi w'umudugudu wari uri umunyarwanda turabyemera uri umunyarwanda warubayemo ariko wiruvuga nabi kuko ntirwigeze rukugirira nabi mama wawe ahari afite agahinda gakomeye afite agahinda ko kuba atakuvugisha nawe ubwawe ndabizi neza kufite agahinda ko kuba utavugisha mama wawe ufite agahinda ko kuba abana batavugisha nyirakuru ufite agahinda ko kuba wowe ubwawe utavugana na bashiki bawe wasize bakirangiza amashuri barihiriwe na leta bakabona akazi ukaba utazi uko babayeho bakuru bawe barumuna bawe imiryango yawe yose iracyagufitiye icyizere izi ko hari byinshi wagiye uhindukamo hari byinshi wagiye ukora bibi tukakwegera ugahinduka turizera neza ko ibyo wagiye utwizeza kenshi twaguhamagaye ukatwemerera ko ugiye kubivamo kenshi twagiye tugutelefona ukatubwira uti nzabivamo iki nicyo gihe witegereza umuryango uragusaba kuva muri ibyo bintu uragusaba kugaruka mu nzira nzima uragusaba kugarukira abanyarwanda witatanya abanyarwanda wibiba urwango mu banyarwanda ntacyo abanyarwanda bagukoze ntacyo umuryango wagukoze ntacyo buri muntu wese yigeza gukora ku buryo wabiba urwango mu banyarwanda urakoze Frank nawe uri umunyarwanda uba hano ukurikirana uko ibintu bigenda ariko muri uko gusebanya mu bintu byinshi agenda rega guverinoma mu byaheruka urubanza rw'uwahoze ari minisitiri w'intebe Pierre Damien Habumuremyi rukiri mu nkiko ese ubwo ariko tubanze tunibutsa abatwumva ko uyu mugabo arebwe ibyaha byo gutanga sheki itazigamiye n'ibindi birebana n'imanza z'amahugu n'ubucuruzi gusa kuri ubu rukiko ntabwo rurabifatira imyanzuro ariko Frank nkugarutseho urabyumva ibyo avuga ubona bikwiye umuntu wita umunyamategeko mu by'ukuri urakoze cyane Simeo
tuganira ku mbuga nkoranyambaga nagerageje gusobanurira Maître Rusagara ibyo yize ko atari politique ibi ngibi Maître Rusagara akora ni politique sa mategeko ntasobanurira abanyarwanda amategeko kuko ubutabera na ubwe ntiyabutanze hari ubwo umuryango twebwe nk'umuryango tumusaba kuduha yangije mushiki wacu amutesha amashuri ntiyize kugeza n'uyu munsi ntabwo ubwo butabera arabuduha Maître Rusagara yasobanukirwa ubutabera yakabaye yarahereye ku muryango we akawuha ubutabera ubu rero uyu munsi umuntu udashobora guha umuryango w'ubutabera ntago yabuha abanyarwanda Maître Rusagara ibyo avuga sa amategeko ni politique so ibyo rero avuga bya politique suko yize politique ahubwo ni bimwe nakubwiye afite abantu birirwa bamusunika bamubwira ngo avuge natavuga arabizira ibyo turabizi so turasaba Maître Rusagara rero gukora ibyo amategeko yize amusaba akareka gukora politique kuko yaratandukiriye politique ntivangwa n'amategeko niba ashaka gutanga ubutabera nagaruka inyuma abanza he umuryango we ubutabera yasezeranyije umugore we kuvangura umutungo mu rukiko uyu munsi ubutabera umuryango w'umusaba ko yasezeranye n'umugore we kwazibeshaho nabakibeshaho yahaye umugore we ubutabera bwo gufatanya kubana nawe akareka kwitandukanya nawe akareka gukomeza kugaragaza ibitekerezo bye bibi nkuko yagiye abigambirira kuva kera turamusaba rero niba yarize amategeko turamusaba niba z'icyubutabera aricyo nareke gukomeza gukora politique mu mategeko kuko niba zineza amategeko azamuhana kuko yavanze politique n'amategeko icyakabiri niba ashaka ubutabera ashaka gutanga ubutabera nahere mu muryango we aduha ubutabera kuko twe turabangamiwe twamwirutse inyuma twaramugoragoje ariko arimo aradukorera amakosa akomeye nabanza ze ahe twebwe nk'umuryango we ubutabera bwo gutatira igihango cyacu nk'umuryango agaruke mu muryango asubire mu muryango nibwo butabera tumusaba hanyuma namara kuhagera azabone gutanga ubutabera kuri rubanda murakoze yego twaganire byinshi ariko mbere yuko dusoza hari kindi wumva wakongeraho kuri ibi ngibi twaganiriye murakoze cyane reka mfate uyu mwanya wo gushimira iyi radio cyane umusanzu itanga ndetse ndashimira cyane abadukurikiye ndetse n'abadutega amatwi mu byukuri ndakangurira abanyarwanda bose baba mu mahanga kujya bakurikira iyi radio bakumva ukuri kw'ibibera mu Rwanda bakumva ukuri kw'abakunda kuvuga basebya u Rwanda ndetse muri uyu mwanya ndakangurira abantu bose bagize imiryango y'aba bantu bari mu mahanga basebya u Rwanda uyu ni wo mwanya wo guhaguruka abanyarwanda bose abo mu miryango y'aba bantu bakabamagana bakavuga imico yabo bakavuga indanini zabo bakavuga ubujura bwabo nkuko Maître Rusagara nagiye mbagaragariza ibyo yagiye akora by'amanyanga ashaka kwigwizaho indonke uko yibye amafaranga uko yaguze amazi Kigali mu bujura n'imodoka ariko bikarangira ubutabera bwigenze agasohoka yarangiza akarenga agahisha ibyo byose akajya kwiyita umwere turasaba abagize umuryango waba abantu basebye igihugu guhaguruka bakavuga iby'aba bantu kuko icyo nabonye bose bahuriye kubujura nibahaguruke bavuga ukuri bababwize ukuri n'amahanga bacumbikiye abimenye kuba baraturutse ubutabera bagarurwe mu Rwanda baburane niba babere basubire mu gihugu cyabo bacyubake ubutabera burigenga ubutabera burakora turabubona abantu baraburana buri munsi bagasohoka rero bisigeho nibasigeho nibareke gusebya igihugu nibareke gusebya abantu nibareke gutuka umukuru w'igihugu Maître Rusagara azi cy'amategeko ateganya ku muntu wese usebya umukuru w'igihugu utuka umukuru w'igihugu azi cy'amategeko abivugaho nibasigeho miryango nimuhaguruke twubake igihugu
niryo jambo ryanjye kandi ndashimira abanyamakuru bose ndashimira abantu bose bagira uruhare mu kubaka igihugu cyabo ndashimira igihugu cyacu cyatureze uyu munsi tukaba turi abagabo tukaba duhagaze dukora twishimye turi mu gihugu cyishimye kandi gitera imbere murakoze cyane reka tugushimire nawe wakoze cyane Frank kandi tukwifurize gukomeza kugira ibihe byiza murakoze namwe ndabashimiye